Nk'uko bisanzwe, iki ni ikiganiro Street Beat, ahubwo dusura abahanzi, abanyempano n'abandi bantu bagiye batandukanye. Kuri uyu munsi tubafite agashya, ni agashya cyane kuko tumaze igihe kirekire mutabona abahanzi, mutabona abakinnyi ba filime. Umusore bakwita gutya se? Bamwita YP Man. Umusore wacu bamwita YP. Se YP ni muntu ki? YP? YP ni umuntu udakanganye cyane, ni umuntu ukora akazi yumva ashoboye kuba yakora kakamuteza imbere muri make, kandi nawe akiteza imbere muri make, akabasha kugera ku ntego yihaye. Yes. YP se mu bijyanye ni umunyamuziki, ni umukinnyi wa filimi, ni iki YP? YP urebye ni umukinnyi, ni umunyamuziki, kuko umuziki numva niyumvamo muri make, ndumva nta kindi nakora usibye umuziki, urafasha cyane. Yes, noneho uyu munsi watuzaniye akantu hariya mu gikari nakabonye. Aka video se. Yeah. Uyu munsi rero twarebye video ya YP yatuzaniye guturuka muri studio bita Focus Image, yafashijwe na Sun Music, Sun Music ikorera mu mujyi wa Kibungo. Yes. YP, ese ni ubwa mbere ukoze video? Tungiremo muri makeya. Urebye ni ubwa mbere, ariko iyo video ni nziza cyane, nawe uyirebye birenze uko nabikekaga ko naba ngaragara muri video. Yes, turabyishimiye cyane. Ese ni iki wageza ku bakurikirana umuziki wawe, ku bakurikirana ibikorwa byawe by'umuziki nka YP? Umuziki wanjye bagomba kuwumva kandi bakanawureba, uw'amashusho bakawureba, ariko cyane cyane bakumva ubutumwa ngenda ntanga, kuko iyo nkora umuziki mba nshaka gutanga ubutumwa, si ukuvuga ngo nubake izina gusa, n'ubutumwa kugira ngo bwumvikane, buri muntu wese yumvemo, abashe kugira icyo yakuramo. Uvuze ibintu bijyanye n'ubutumwa. Ese ubona gute rap nyarwanda? Kuko ndakeka nubwo uri umunyamuziki ariko uri n'umuraperi, ubona gute rap nyarwanda? Ese ni iki ubona uzanye gishyashya kigiye gutuma abantu bazajya bagukurikirana? Rap nyarwanda rero, rap nyarwanda ni nziza, kuko impamvu nahisemo kuririmba rap Oya, turimo turavuga ati rap nyarwanda uri kuyibona gute hano hanze? Ndi kubona ihagaze neza, kuko buri muntu wese arakumvika ku butumwa bufasha Abanyarwanda, kugira ngo Abanyarwanda babashe kumva aho igihe kigeze. Hari ibyiza turi gukora, hari n'ibibi abantu bari gukora, tukabasha kubibakuramo cyangwa se tukabasha kubinjiza mu bintu byiza, kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza, abantu bagende bibonamo cyangwa se biyumvamo. Yes. YP, ariko ko ari ibintu ari uburyohe. Indirimbo wazanye se bayita ngo iki? Ntayibonye, ariko nyibutse izina kugira ngo n'abakurikirana iki kiganiro babanze bajye banayisearchinga reka kuri za YouTube. Indirimbo bayita Urukundo. Ni indirimbo ivuga ku rukundo, niyo wumva amagambo arimo, ni indirimbo y'urukundo. Nubwo ari rap, ariko ni rap y'urukundo muri make, uyirebye unayumvishe ni urukundo nyine. Yes. Turakwishimiye cyane. Abakurikiranye Street Beat, stay in touch, kandi ibindi biganiro birakomeza. Murakoze cyane.